ya Bahavu Jeannette ndetse n'umugabo we Freri nabo twasuhuze cyane. Hanyuma ikintu cyari nuko Bahavu ageze kuri imyiteguro yo guha impamyabushobozi abanyeshuri bagera ku 196 mine ija 196 bose bahuguriye muri Bahavu Africa Entertainment wa sosiyete y'umugore. Ubu ni sinema yajyamije kwigisha abanyeshuri nyine bagahugurwa kujyanye na sinema yo gukina filime baramaze amezi agera kuri 6 bahugurwa, akaba igikorwa azafatanya no kumurika igice cya kabiri cya filime yitwa Bad Choice cyane ku cya mbere cyasohotse mu mwaka wa 2023. Ibi ni ibirori bizatanganya nyine bizatangirwa mu izo mpamyabushobozi no kumurika iyi filime bateganya gukorera kuri Canal Olympia ku itariki 27 z'ukwezi turimo. Urumva ni vuba ngaha ubwo muzamibona abana bose bari aho ngaho, umwihariko w'iyi filime cyangwa se iyi filime yitwa Bad Choice nuko igaragara bamwe mu banyeshuri bahuguwe muri Bahafrica Entertainment amaze igihe kinini ategura cyangwa se yigisha gukina filime. Urumva ko nyuma yo gukina filime yabahaye n'akazi abakina muri izo muri iyo filime. Byagitize ko bageze ko bakujya hanze mu minsi yashize ariko byarangiye byimuye isuko ngatwa bigoso tumubaza aho bigeze ariko nagwe ragafashe itariki nagwe kabone hana bikorera. So ubu ngubu rero bizabera muri Canal Olympia 2027 no bizabera. Ubwo urumva ko Bahavu no yari umwe mu bantu bagize gutya yabaye successful muri film ariko yibuka nabandi bazasigara nyuma ye ndetse Evelyn n'urubyiruko nibwo buryo bwiza bwo kubaka ibihe ni legacy man buryo bwiza bwo gutera inda igihe ayo uteye inda igihe ubyari igihe ubyari igihe n'ubundi ubyari igihe uhoraho kubera ko kuba uri successful ukaba nta bandi bantu fata ukuboko birangira nabi nta nyine nta mugisha uba ufite nta bantu bagusengera uba ufite nta bantu bwati uyu Imana igihe urimo umugisha nta guba ufite nawe uvuga ngo harabona avanya nabagize ahanga kuko Imana iba yaraguhaye nawe ugatanga nyine ni uburyo bwiza kuko abantu 196 azaha ku kazi nabo ubwabo bazavamo abandi nabo niba komera bavamo abandi ni kwa kunusa nk'umuntu abatseregase none ikindi kintu gihari buriya niba industry ibonye abantu 196 babonetse bafite ubumenyi kimwe bazi nyine bahugura ikintu cyo gukina sinema kuko usanga umuntu aza akabikina kuko twebwe hakora impano sibyo yigaragaje ukabona umuntu azi gukina komedi arasetsa cyangwa azi kwirakaza no kurira akaba yagira agahinda gakabije akarira cyangwa yino ukabambwira n'abakara ari script ariko atazi nyine technique za sinema. Urumva utugize amari kubona abantu babyize nubwo kwiga ikintu uko gikora kigenda neza bitandukanye cyane ntabwo uyu ariko byibuze ufite nocio ufite kanocio ukamenya uko bitwara n'ibigenze nabi ukamenya uko binyuramo ukamenya uko ureba muri kamera ikintu kibaho kuri set ugasanga mwe murakina noneho kubera ko hari abantu benshi ugasanga mwe muteye isoni kujya kwa kitinga nyine kuko atemenye muri kamera kandi nago bikunda kumuna rangariye muri kamera wowe ukina ibyo gukina bakabifilima bakabishyira muri filime aho ugasanga unasereba muri kamera uburyo nyine utunguranye kugira ubwo ukagira pressure ukagira icyo kiruka ubushize basubiramo kenshi mama Savane yambwiye uburyo ngo hari ibintu babanditse ariko ibyo banditse byose ko bivuga bamubwira ati urakora iki n'iki n'iki aya magambo akayashakira ngo kuri site amubwira nyine niwe bamubwiye ati vugisha umugabo wawe warakaye kubera ko yakoze iki n'iki ugahita ubyishaka muzi ariko tugatubikora ako kanya bidasabye ko kwandikira nko kubandika ikinamico ukuntu cyandika buri kintu cyo magambo menshi akaguha idea gusa bagwa idea ko mu kwitwara tayari ubi atangiye byo bigira kubera experience bamaze kugira yego so abanabo rero umva bamaze kugiye kinyi bahugurwa mezi 6 nagari make baguhaye certificate ni certificate wajyana hane hose niba wari kugiye gukina film ushobora no kuba director wabyo kamenye kutwara abakinnyi nyine ba director nkabayobora cyangwa nawe ukaba watanyiza iyo mujyo na umushora mara guha igishoro bakini yawe wamwiretse ko uzunguka cyangwa se naho wahuzungukira. Ibyo rero ni ibintu tugomba gushimira Bahavu cyane ubu n'abandi bose bafite ibikorwa nk'ibi ngibi bigaruka kuri nyine bisubiza sosiyete na wagize abakunzi benshi muri sosiyete baragukunda ku bikorwa byawe ariko uhu wamariye iki mu buzima busanzwe Bahavu rero ni ibi ngibi yakoze ngo tuzareba uko bizagenda n'abanyeshuri bazaba bahari bamwe tuzaganira nabo bakubwire batima za Provincet kabisa kuri Canal Olympia hazari n'abakinnyi batandukanye nyine ba filime bari mu banike Nick Dimpozi azi muzika cyacyo akora Nick ari muri business yo gusohora abageni no gucuranga bya kinyarwanda asigaye azi saxophone akaba afite n'abantu bari gucuranga marimba n'ingoma band yuzuye azi gucuranga saxophone hari ubwo nagiye mari wasohoye umugeni ari gukoresha saxophone ibyahugiye mu kandi bona ko bimuha amafaranga nyine bya bitwa avuga ati bimuha amafaranga nibyahugiyemo cyane rwose wow
aho ni byiza cyane. So gurumva rero bavu nuko bimeze bwo no kuzareba ko bizaba dukusetebira igitaramo niyo ni igitaramo cyo kumurika iyi filimi cyo cyakabiri ndetse n'abanye impano nyinyazanye ku isoko rya muzika. Biro byiza cyane twatwangiza story zose zirangire ushize naho twabwiye kujya na Selena Gomez uyu mukobwa asakira umukobwa rya yisarukira umukobwa ase n'umukunzi abantu bazi ngashwanye na Justin ni buri inda Selena Gomez bazi ngo bashwanye ngo akivugana n'iki ariko mishye si bwatangazaga ko atabasha ku no gutwita kubyara aho yabyari ko gutwita umwana ngo bishobora nago umubiri we wabyakiranye nyine nuko rano babyitiranya bavuga ngo ngo ntago azabyara kubyara yabyari ko ikibazo no kufasha kutwita umwana nyine amezi 9 umwana umugore amara mutwite byo kubera ubuzima nyine bazo by'ubuzima ahuriye mu kwigize kuba kubabwa impyiko imyaka yashize ne depression yagize ibyo nibazo yagiranye na Justin Bieber gusa Justin ni umuntu bamwihanganishije nyine amerika ku akimutekereza nyuma ko atangaje inkuru nyine avuga ko nyine atabasha gutwita umwana ngo abashe kuvuka gucyabaho nuko nyine yatwitirwa n'undi muntu cyangwa IVF bwa buryo bw'ikoranabuhanga cyangwa umuntu akagutwitira nahitamo ko umuntu amwitira rero nibyo byabyiza nibyo byiza akujya mu byari mu cyumba bazahitamo Isena numwe mu bantu nyine numwe banyamuziki bihebeye cyari cinema cyane sinara namuhiriye na wazumva na filime itwa Only Murders in the Building imwe filime zatengye bembo bya Emmy Award bimwe bimbo bishimira abakinnyi ba cinema nyuma ya Oscars nyine bari Emmy Award so hari nitwa Emilia Perez nimwe muri filime yarimo gukinamo yasohotse muri y'umwaka ahubwo nako ni imwe ya cinema yabigiyemo cyane ubu ngubu bafite ibirungo by'ubwiza byitwa gutarya bya Selena Gomez cyitwa gutera ibiro byo bwiza bya Selena bitwa gutera cyitwa gute no kurangira mbisigira mu vrema kubimenya hanyuma mu bishyase kabwiye kugira ari nyine yamaze kwinjira mu kiciro cya millionaire eh millionaires abanyamafaranga we na Ben Blanco no ukunzi we ubu ngubu bamiranye neza nabo nyuma basohokanye bamiranye neza kabisa so Selena Gomez nyine umva ko kuva yajya muri sinema agafungura na zino product z'ubwiza ya ubona ko yasinjira nyine wa millionaire rihana nawe nibyo byamukore ibintu rihana ibirungo by'ubwiza nabyo byamukore imyambaro imyambaro idaheza abantu wa millionaire mwanya urumva business uyo zifasha icyamamare cyane umva nagari umuziki guzi ibyo twazuvuga kare nagari umuziki guzi ngo yitwa Raya Beauty ah yes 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 dore ko afite n'album yitwa gutyo Raya Beauty umva se profitramo ahita akora ibyo birungo by'ubwiza none ubu ngubu ni umumiliyoneri bro yinjiye mu bantu bafitunze miri abanyamuziki bafite miliyari y'amadolari y'amadolari wow ubwo rese rero nuko bimeze ushize ntabwo twabigarutseho cyane impamvu bafashe umwanya kugira ngo tubigarukeho hanyuma akaba afite umubano wihariye cyane na Taylor Swift buriya bari kumwe inshuro nyinshi akaba ari umujyanama we wa hafi ndetse nuko ariko abanyamuziki urango baraganira cyane bakamugira inama ibibazo afite bakabiganiraho bitandukanye nuko baba bahuriye umuziki gusa ngo nuko bakorana umuziki none ubu ajya gusanga kenshi uzabona umuhanzi kazi ahuze n'umuhanzi kazi mugenzi we ngo bahuze biragoye cyane kubibona kuki badahuza se kandi nta kidashoboka biragoye cyane kubibona pe zaba bazumve abapfa byinshi abahuze wumve wapfigize indirimbo ze hari igihe baba bapfa abagabo abagabo ko bafite abagabo ko bafite rubaye yagiye cyo kindi kibazo hari igihe bapfa abagabo cyangwa bapfa kwikuza hari igihe umuntu ayumva arenze undi ndakumva arenze undi kwikuza rero akenshi abantu bari muri industry z'imyidagaduro barabipfa cyane ikintu kibuga zanjye ngo mfite album ya mbere mu gihugu ati nta muntu nzongera kuvuga na wa mukobwa mwavugana ugahita umukuraho njyewe ndarinzi none n'abahanzi bakuru usanze mu ruganda nabo ukabiyemeraho ati ngeze kumwarangiye njye nkaba nimpagaze neza tubaze umbwire iki
Yeah, ibi ngiri byo Remy yakoze mu minsi yashize aravuga ati "Wari njye watumye muri MTV ngo njye mu kiciro cya Forbeat bro, kubisa Forbeat." Ndiye biteye ngo kubera indirimbo yitwa Calm Down ngo naza kuri kuranga ngo nagumwe kubona mu category nago ingi ari kuzakuye kuzabaho. Gusa nyine nagari wewe nago ari wewe nyine uko bikoza gira ngo avugwe. Akore showbiz. Showbiz yo kwikomanga mu gatuza yibaho. Yaje asanga ba Wizkid barageze muri ibi bihembo. Wizkid muri 2019 abicese indirimbo yakuranye na Beyonce yitwa Brown Skin Girl. Brown Skin Girl album. Ya indirimbo yamwishije Grammy Awards. Kwina 2020 bafite amawadi kuva kera cyane yamagarami ntago bino kwikomanga mu gatuzo n'isawa ariko nanone nyine. Yeah, gusa nyina ngara. Nayo ni nyitso bigaragaza abamutanze. Yararengereye ko nka Love Not Titi ya sose imbere ya Calm Down. Love Not Titi ni mu ndirimbo za Afrobeat zagize chat remere cyane ku muziki wa Africa. Nubu ngubu bakigarukaho cyane. So ninge ndirimbo zatumye nyine influence ya Afrobeat kura cyane. Yego. None bijya nabi bihembo yaba MTV yaba Grammy bavuga ati kadushyiraho icyiciro cya Best Afrobeat. Ati cyangwa se Best Afrobeat song. So nuko byagiye biza cyane no ubwo hiyongiriyemo na Rema kura Calm Down birangira yisubiranyemo na Serena kuko nabwo meze. Nabwo irushaho kuba nini cyane. Tubona ko byabaye byiza ndetse gusa ubwo ikintu nagombye kuvuga nuko atumyeho yatumye aba muri awari zemba abanyamuziki bo muri Afrika y'Amajyaruguru ingiye ya Abarabu bafite awadi bakora yego hanyuma indirimbo Calm Down niyo ya mbere nyine atwaye igihembo muri ibyo bihembo byatangiye mu minsi yashize niyo byari bigitangira so nimwe bantu batumye nyine yaje bikunagiye muri Afrika byabirenze Grammy Award mwanjye mukundi byabanye Wizkid afite essence yatwaye Global Music Album yino 2022 Global Music Album ntago rema tumuzi ntabwo mutuzi yifite award sibye yese sibye ra Calm Down gusa afite ya danger uvuga nga afite kagazi afite abantu nka Wizkid bafite ama album yagiye atwara amagrammy award 2022 iri ya essence akaba yatwaye za Grammy award 2019 kuri Brown Skin Girl yabaye best video of the year muri Grammy award ntago bavuga ngo ibihembo byo muri Afrika y'Amajyaruguru birahambaye kurenza ibingibi wa burimo ntabwo twabona Rema sodinga uti O2 Wizkid abikoze inshuro ebyiri amasaha 88 O2 igashira Wizkid ufite agakarenza kabandi ko yabikoze mu gihe gito cyane igihe gito cyane nta n'umusoro urimo nta musoro urimo nta musoro urimo ariko ya Rema nayo yataramiye muri O2 iminota ibiri yigeze gusodinga uti O2 iminota ibiri uriya O2 arena iminota ibiri nange bimuva 20 z'abantu bicaye bro iminota ibiri nituvuga abantu bicaye n'abantu ni za ntebe kuba nyina ari n'inshuro ebyiri fatari n'ebyiri z'i Kigali urumva yakize amatike hanze iminota ibiri amatike barayagura nk'uko urumva nk'uko abantu bagura ibikoresho bagiye ku mashuri niyo aya ibikoresho zagoye ku abanyeshuri kwa kuno abanyeshuri urabije ku ishuri school fees fatari babikubwira atonze umurongo mu gitero ya saa kumi none Rema koko urumva nikomange nyine Rihanna babikoze mu masegonda 12 Rihanna na masegonda 12 urumva ubona uko bangana kandi 20 nyine bishobora no kurenga bitewe n'uko nyine hari ahasi abantu bano baba bicaye batuye tubigarukaho cyane ibi 20 kubigura mu masaha 2 muri Made in Lagos yagiye aronshe nka album yitwa Made in Lagos bikoze mu ndakuri bitaramo bibiri nayinjijemo miliyari ebyiri miliyoni eshanu miliyari eshanu n'ibice bibiri by'amanayira niyo yavanye muri ibi bitaramo niyo mpamvu amaze imyaka yose yitorije umukire afite amazu muri Amerika arakize ariko hari album arimo gutegura nayo azabahera niyo mpamvu buriya wizi ntabwo ari akazi ko kuri indirimbo imwe nange agarukaje gukora indirimbo imwe ntabwo bizera mu ndirimbo imwe bizera mu album kuko indirimbo imwe ishobora gukora ku masuri imwe ariko ikazi irimo album nyine album ihurikijwe na album album ishobora kuza indirimbo nk'enye zigakora cyane zose ntizaba hit ya mega hit ariko hari yaboneka ho nk'enye ni banka David iri ya album ariko yitwa gute ya Timeless ni one available si hit ari one available ku isi hose afite indirimbo nk'eshatu z'amahit harya sensational ni ya Chris Brown okay Chris Brown siko banza ari yahubwo akoranyije ubundi ayo mati nakubwiraga yashize kwa Wizkid yari amadolari 108 aya make yamesha amadolari 270 2020 byari yaguze nk'ibiri kunywa amazi kandi ngo ntabwo ari muri Afurika ni mu Bwongereza tuba ngo ni wabo ngo bro kandi burabe ni nanga ni burayi ni mu Bwongereza ndabona sensational ya Chris ya Brown akuru bibi n'abakoze ni ibintu bidasanzwe n'ubikwe ko mu minsi yashize
Chris Brown usko bigeze kumubaninga gutaramira mu Bwongereza. Eh kubera kubera ibibazo yagiranye na Rihanna kumukubita n'iki byose. Noneho wizi ni wamuzanye kuri stage muri kiragiye mu minsi yashize. Yego bwa mbere yongeye kugaragara mu Bwongereza. Wizi ni wamuhaye mahirwe. Yaranabishimye cyane kabisa. Za bintu byiza cyane so urumva kuri meze cyane ubwo rima niba yikuba mu ngabo tuza kuvuga ko arenze amenye ko abandi bantu barabigezeho bageze kubirenza ibyo ngibyo kuzinyuka nabe koze ijyanwa ikorera amakuru cyane ko sigaye ashaka kugira ngo avugwe cyane kubera ko biramucururiza iyo koze akantu nkaka ngaha bituma ashaka gutegura akantu bigakunda wabonye ikintu wowe bamwakira nyine bituma buno buryo nibwo bwiza cyane bwo kwikina ukoresha ibikorwa kuko nawe uribuka neza kwira kamu damani yagiye ko breaking a record ku isi abandi batakoze Astuma yo kwikina. Hano nari mbonye mu bahanzi batandatu basodinza buti wo tu mu gihe gito cyane ngo mu minota 13 harimo The Spice Girls muri 27. Bamata 2020 yashize mu masegonda 38. Amasegonda 38 amati yagiye ku isoko. Monty Python 2014 bacuza amati 43. Gary Barlow muri 14 iminota 6. The Rolling Stones. The Rolling Stones. Na 12 bacuza amati iminota 7 arashira. Rihanna muri 11 iminota 10 yacuruje amati muri O2 Arena iminota 10. Beyonce 14 iminota 12. Wizkid 12 iminota 12. Wizkid 12. Urumva nta wundi twabona umuntu muri Afrika nawe. Ko uno mujene yarahiriwe. Rihanna ni iminota 10. Rolling Stone yari iminota 7. Urumva Spice Girls no afite gaiko kada yes kada sound giba sekunda 38. Babikoze mu 2007. Yego. Wizi 2020. Urumva neje ubundi. Haya. Mr. Nice azaza gukora indirimbo na Javanix ejo I Kigali. Bari rusize. Aho time rusize muri weekend. Eh kandi gitaramo cyagenze neza cyane abantu nka 700 barabonetse. 700. Eh